rwose ifite ibara ryiza kandi irasimbutse. Kariho message ya Sweet Home. Sweet Home, Sweet Home. When we were 15, I remember the car rides, small fights, conversations all night. I never saw you as anything more than a friend, but now I see you in a new light. We're getting older, there's a sparkle. Mubyeyi magazine ni buri mushyano tuguhaye ikaze jye nibahizi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibikoresho by'ingenzi wakoresha mu rugo igihe ugiye gutegura, bya bikoresho by'ingenzi ugomba kuba ufite kugira ngo utegure neza, ubone iwawe harasa neza, ubone hafite isuku kandi haragaragara neza. Ibyo bikoresho rero biri mu bice bitatu aribyo tugiye kurebera hamwe. Igice cya mbere tugiye kurebera hamwe uko wategura muri salle à manger yawe, uko wategura ku meza yawe yo kuriraho. Rero wakwifashisha ibintu byinshi bitandukanye, ariko tugiye kureba akantu kamwe wakoresha ku meza yo kuriraho ariyo table runner. Ariko nanone ibyo nabwiraga ibyo bikoresho by'ibanze wakoresha mu rugo bya bindi by'ibisirimu nyine, ku byo ubona ko mu rugo hasa neza, ku byo ubona ko mu nzu hasa neza, ko muri salo hateguye hasa neza. Rero icya mbere ni table runner wakoresha kuri table mange, kuri dining table bafitiye hano table runner nziza ifite ibara ry'umuhondo ndetse n'umukara hamwe n'umweru. Iyi table runner ni nziza rwose, ifite ibara ryiza kandi irasimbutse. Nizera ko muri kureba neza ibara ryayo ukuntu rimeze. Kuri ya table à manger imyanya itandatu ndetse n'umunani yajyaho. Dore inyuma ukuntu hasa, ubwo ni impindurize yayo ukuntu imeze. Iki ni igice cya mbere rero, kuko nababwiraga iyi ni table runner ya mbere wakoresha utegura kuri table à manger yawe kugira ngo hase neza. Twagiye ku yindi ya kabiri. Iyindi ya kabiri table runner dufite hano ni table runner y'umweru n'umukara, nayo murabona ukuntu ari nziza, ukuntu ifite amabara meza. Hano imbere rero, hano imbere ni velour, kimwe na iniriya yindi twa turangije kureba, nayo ifite velour hano ku mpindurizi. Reba rero ukuntu iba isa neza, ukuntu byaba bimeze uteguye kuri table à manger yawe. Okay. Igice cya mbere turakirangije ni table runner. Izingizi nari mberetse nizo wakwifashisha, cyangwa se niyo waba uyifite wenda warabyibagiwe ongera uyubure ujye utegura hanyuma ku meza yawe hase neza. Twagiye rero ku gice cya kabiri. Igice cya kabiri ni ugutegura mu ntebe zacu, ni ukuhategura tuvuge niba harimo imisego ukagenda uhindura ukavuga uti iki cyumweru nakoresheje iyi misego, cyangwa se ibyumweru bibiri reka tuyimese duhindure dukoreshe iyindi. Rero ushobora kuba ufite intebe zitandukanye zifite amabara atandukanye, rero mu dusego ngiye kubereka ushobora kubonamo utwagufasha cyangwa se utwajyana na dekorasiyo yawe yo muri salo. Agasego ka mbere ngaka ni ibara rimwe
yabara rifite ibara rya beige ariko irimo n'akandi kantu kajya kuba umweru kandi ko gasego ka mbere akenda ka gasego ka mbere hanyuma aka kabiri ngaka gasego kandi ka kabiri ngaka wakoresha amasantimetero agiye atandukanye ariko akenshi usanga bijya kungana inyinshi urabona ko nako gafite ibara ryiza ibara ry'irisirimu ufungura ku ruhande ugashyiramo agasego kawe hanyuma tujye kureba akandi gasego akenda k'agasego hano harimo aka vert ubwo buri wese aragenda areba avuga ati intebe zanjye salo yanjye yajyaho kariya gasa gutya na gutya rero dufite nanone akandi ka orange agasego keza ka orange akenda k'agasego tukagira na vert pomme pomme nayo murabona ko isa neza nako ni agasego keza akenda k'agasego keza wategura ukabona muri salo yawe harasa neza dufite nanone iyindi akandi gasego ka made in Rwanda gafite imigongo ndetse imigongo y'umukara nk'uko mubireba nako akenda k'agasego keza wategura ukabona muri salo yawe harasa neza kandi birasa na kariya nari maze kubereka birasa na k'umuhondo hano hari akandi ka kaki kariho mesaje ya sweet home urabona ko nako ni keza burya kugira n'aka mesaje muri salo mu miteguro yacu nabyo ni byiza kuko iyo uyisomye iyo uri kukareba gateguye hari ikintu kongera muri wowe mu buryo ugomba kwita ku rugo rwawe cyangwa se mu nzu yawe dufite iyindi ya made in Rwanda nanone ya orange ifite imigongo y'umweru tukagira hano hari ubundi musego nanone wo ni munini bya bindi binini umusego w'umutuku ufite twa tudizayini tw'umweru n'umukara umweru n'umutuku iki rero ni igice cya kabiri mu bintu wakwitaho ushaka gutegura iwawe kugira ngo habe heza kurushaho igice cya gatatu rero ni aha twe twarebye teburana tureba imisego yo mu ntebe hanyuma rero hari abantu badakunda teburana cyangwa se nanone baba bakunda kubivanga hari igihe akenshi nigeze kubaza abantu b'inshuti zanjye ndababwira se mwebwe teburana muyitegura ryari ibitambaro byo ku meza binini mubitegura ryari bamwe bati teburana uyitegura kuri bo bayitegura donke barangije kurya cyangwa se batararya kwa kundi nyine baba bateguye muri salo hagati mu munsi none barambwira bati rero igitambaro kinini uko tubona ari byiza igihe cyiza cyo kugitegura ni igihe mugiye kujya ku meza kugira ngo nyine ameza uyambike utegure urire ahantu hasa neza kandi hateguye hasa neza rero nangeza kubona ko koko ari byo ariko bidakuyeho yuko wowe uko ushaka gutegura wabikora cyangwa se ukajya unabivanga ntacyo bitwaye icyo upfa ni uko ubona wateguye ni uko twagiye rero igice cya gatatu ni ibitambaro byo ku meza ibitambaro byo ku meza hano mbafitiye igitambaro cy'umutuku cyo ku meza noneho akantu sipesiyalite yacyo ni uko ukuntu gikubye ushobora kugitegura imbere n'inyuma ntabwo wamenya ngo impindurize ni hehe cyangwa se ngo impindure ni hehe murabona ko ahangaha iki ni igice kimwe
naha ni ikindi gice ni igitambaro kinini cyane sinzi ko mugaragara ture ni kinini cyane ni kirekire kijya kuri ya myanya itandatu ku meza y'imyanya itandatu hanyuma no ku myanya umunani gishobora kujyaho iki rero iki gitambaro ni igitambaro cy'ameza kiriya cya rectangle cy'urukiramende rero nkaba mbafitiye n'ikindi gitambaro cya table ronde hari abantu benshi bagiye bambwira ngo turashaka table ronde ariko kugira ngo uzabone igitambaro cya table ronde umva ni ibibazo kukibona ku isoko ni ikibazo cya mbere hanyuma niyo ukoresheje tissu nacyo biragoye mbese table ronde ziragoye ubwo rero ufite iri bara rya rouge bordeaux rya ronde nayo rero yajya ku myanya itandatu cyangwa se umunani naho yajyaho kuko umva ni kinini cyane nuko rero dusigaje ikindi gitambaro cyo ku meza manini gifite ibara rya jaune mutate ibi bitambaro ni koto nitwibanire pe umva ukiguze na nubwo wongera kwibuka ibintu byo kugura igitambaro cyo ku meza rwose kuko ntabwo gishobora gusaza munsi y'imyaka umva na 30 ubanza cyagezaho nuko iki rero nacyo gifite umwihariko uruhande rumwe hari ukuntu ubona rushayiningamo noneho urundi ukabona ruratuje ukuntu reka mbereke ari impande ebyiri murebe hano hejuru ntabwo hanyerera ariko hano haranyerera rero ubishatse wajya utegura rimwe ahanyerera ubutaha ugategura ahatanyerera ubundi ukitegurira neza inzu yawe igasa neza rero tugomba kwita mu nzu yacu tugomba kwita iwacu ukuntu hameze tugomba kuhagirira isuku tukagenda twapudetinga ku buryo bitaba bya bintu by'akamenyero kavuga ati ndabizi hari cya gitambaro cy'umutuku ndabizi hari cya gitambaro cy'umuhondo ndabizi udusego n'ishokora gusa gerageza ujye uvanga gerageza ujye uhindura gutyo ushyire icyanga mu buzima hanyuma urebe ukuntu ubuzima buba bwiza kurushaho hanyuma rero ibi bitambaro izi teburana tuno dusego dutoya ndabashyiraho nimero mwabisa mwabazaho muramutse mubikeneye hanyuma mukabisanga nanone i Remera munsi ya polifame ku muhanda w'amabuye gutyo niho wabisanga nuko rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza duhora dushyiramo icyanga duhora tubiryoshya nuko rero abatarakora subscribe muyikore mukore like mukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane rero n'ubutaha bye.